Mwese ashimwe bene data twongeye kubasuhuza abakunzi ba programme yacu hanurira umunsi wawe. Uyu munsi turagendera muri Yesaya 54 umurongo wa 15. Reka twasome. Aravuga ngo ahari bazaterana ariko usige uzaba ubateranije. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe azize. Oh haleluya. Ero turagenda mu ijambo duhanurira umunsi. Uyu ni umunsi Uwiteka ari burwane intambara agatatanya udutsiko tw'abagome bacometse kuzimu bashakaga utugirira nabi. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, wa munsi we uri munsi udasanzwe aho Uwiteka ahagurukijwe no gukora intambara andwanirira. Oh haleluya. Yesaya 54:15 ahari bazaterana ariko si Uwiteka uzabateranije, amakoraniro atayowe n'umwuka w'Imana arimo ubugambanyi ku buzima bwanjye, arimo imitongero ku buzima bwanjye, arimo ubupfumu ku buzima bwanjye, arimo uburozi ku buzima bwanjye. Ayo makoraniro yose Uwiteka arayibasiye uyu munsi. Oh haleluya. Oh wahari bazaterana mwako sinuza batarinje nguza gukora nowese azagwa ari wowe azize. Oh haleluya. Wa munsi we navugana n'amasaha ya isaha ku yindi. Ehe na masaha Uwiteka agize gutya akamenagura agatatanya amakoraniro. Oh haleluya. Y'abagome bacometse kuzimu bari bamagurukiye. Imana yanjye ibazwe. Uru munsi Uwiteka agushije hasi abafite intwaro zikomeye bashakaga kungirira nabi. Uru munsi Uwiteka akubise hasi anesheje imyuka y'ikuzimu ariko yamiye kuzima bwanyu. Uru munsi udasanzwe aho Uwiteka atatanyije abadayimoni mu moko yabo yose bari bahagurukiye kungirira nabi. Abari bateranye abari bakoranye bavuga ngo uyu munsi baramfatamire barahombye kuko Uwiteka yahagurukiye kubari bata. Uwiteka yahagurukiye gutatanya izo ngabo z'umwijima. Oh haleluya. Wa munsi uru munsi udasanzwe aho Imana yahagurukiye kungirira neza aharaho bazaterana. Oh haleluya. Ariko si Uwiteka uzaba ubateranije. Oh haleluya. Uzankoraniraho wese azagwa arijya azize. Uri bunkoranireho aragwa arijya azize. Uyu munsi uri bunkoraniraho wese afite umugambi mubi mu mutima aragwa arijya azize. Uri bunkoraniraho wese ashaka kunsabihura umugisha nawe n'Uwiteka aragwa arijya azize. Unkoraniraho wese ashaka kwanduza izina ryanjye aragwa arijya azize. Unkoraniraho wese ashaka gutongera umutongero ufungira amayira aragwa arijya azize. Unkoraniraho wese ashaka kunyambura icyo Uwiteka yambaye aragwa arijya azize. Oh haleluya. Mbega umunsi special. Uyu ni umunsi udasanzwe aho Uwiteka akoze urugamba agakubita hasi agatsinda hasi buri mugome wese wari ucometse kuzima wari ufite mission ku buzima bwanjye yo kwinjirira nabi. Aharaho bazaterana ariko si Uwiteka uzaba ubateranije, uzankoraniraho wese azagwa arijya azize. Oh haleluya. Uyu munsi ndabona ibihanda bikomeye bikubitwa hasi. Uyu munsi ndabona abagome bari anointed basizwe na kuzima bakubitwa hasi. Uyu munsi ndabona imirimo y'ikuzima ihinduka ubusa. Oh haleluya. Wa munsi uri umunsi udasanzwe aho Imana n'ibihe byose iribase inama mbi zose z'abagome z'ikuzimu z'abadayimoni z'abazimu zizakoranira ku buzima bwanyu. Imana yacu ihimbazwe. Wa munsi we uri umunsi wo kuba amahoro. Uri umunsi Uwiteka angotesheje ituze mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Amen.